Yes, ere cyari samwe mwijumanye neza ko bisanzwe. Yeah. Iyi ni Kigali with talent yanyu neza nk'ibisanzwe. Hanga dufite abatumirwa hari wo bita Matrons of ndetse n'uwo bita Yaka Mwana. Kora subscribe kuri channel wahageze neza. Iyi ni yacu nibagezaho inkuru zye zitandukanye, comedy, filme ndetse n'ibiganiro bijye bitandukanye. Yaka bimeze bite? Bona amahoro, urabona ko amashuri yatangiye. Abantu bari kurwana no kugura amakayi y'abana, uniforme na minerval numvise ngo yazamutse. Twebwe rero nge na Nzovu twafashe icyemezo cyo gusura umwana, umwana bita Bwenge, twakinanye sinema, umwana mutoya agiye mu wa gatandatu arangije wa gatanu. Tugiye kumereza inkunga y'amakayi agiye sinjye. None nge narimonye amakayi ngira ngo ni Nzovu ugiye kujya kwiga. Nzovu ntibaje. Nzovu akuye akantu gatoya kajya gutuma asubira ku ishuri. Nzovu imyaka kwiga muzi imyaka 52 ifite urajya kwiga. Meze neza cyane. Waje gusura umwana bita Bwenge. Urabona Bwenge ni umwana twakunze gukina nawe, ni umustari. Ariko ejo bundi agiye gusubira ku ishuri, agiye kongera gusura. Yigaga mu mwaka wa kane ko agiye kujya mu wa gatanu. Nk'abasitari ngene yakamwana twarice tuatekereza ati waremera Bwenge nk'umuntu tuzi, twakoranye ibiganiro tukamuremera tukazamusura. Urabona abanyeshuri iyo bagiye gutangira baba bakeneye amakayi, baba bakeneye amakaramu, niyo mpamvu twahisemo kumushyira amakayi. Yego, wowe na Yakamwana mwahisemo kushyira Bwenge amakayi. None se Nzovu, mbere yuko tujya kuri Yaka Mwana ubundi akatubwira ibyiwe, wibutse gushyira abana bawe wabyaranye hajya na mama? Na mama Sandrine nabo amakayi nabo barayafite. Ntago na nubwo burya abana bose bareshya, natekeje iki gikorwa n'inkundi. Natekeje iki gikorwa cyo gusura Bwenge ngene Yakamwana. Urabona na twakoze ikiganiro ahantu baraduhemba, bamaze kuduhemba yakambwitse Nzovu aya mafaranga ntituyanywere yose, tugerageze tuvanemo aya makayi ubufasha dusure Bwenge. Abantu muri make, abantu mutere ikirenge mu cyacu aho ngira ngo ufate amafaranga ujye kuyatura mu rusengero abantu abapasiteri bayiri. Wafata amafaranga ukayafashisha umuntu aho ngira ngo ujye kuyatura mu rusengero ba pasiteri bayanywere. Iki ni igikorwa cy'urukundo dukoze njyewe na Maitre Nzovu, namwe mwaba bosemu nubwo muri abakire mugerageze mugire umutima w'urukundo nk'urugero tubaye njyewe na Maitre. None se ko ushobora kuba wakoze icyo gikorwa cy'ubugira neza ko ugiye gusura uyu mwana Bwenge, wabajije Nzovu niba babanje kwita ku bana be? Abana yakarabizi, abana be bameze neza. Abana banjye atangiye kwihakana abana banjye. Hari ugiye kujya mu wa mbere secondaire, basaza be hari ugiye kujya mu wa gatatu, n'ugiye kujya mu wa kabiri, n'ugiye kujya mu wa mbere. Rwose ntabwo najya kuremera Bwenge ntabanje mbibagirwe. Kandi baca umugani mu Kinyarwanda ngo utewe uburezi arabwibanza. Okay. Noneho tudatinze mu bintu byinshi cyane, twakwerekeza kwa Bwenge. Sinzi ndabona tusa nkaho n'undi twahageze. Hano ni hano ngensanzwe mazi ava indimwe n'uwo bita Jackson. Papa Bwenge ni hano, ni hano kuri urujya ubwo reka dukomange badukine. Nkuko muri kubona aha ngaha ni Yakamwana imyitozo yo gusura uyu mwana Bwenge, bagiye kumusura mu rugo iwabo. Nuko bakomanze mbaza akanya bana basa n'abanze kubafungurira. Aya barafungura hano haba ikinyabupfura. Noneho reka twinjirane tugende kureba, tugende kureba uyu mwana Bwenge, Bwenge y'Abanyarwanda. Tugende kumusura iwabo mu rugo nk'uko murabona ibisanzwe. Bwenge uri aho? Bwenge kano kana dushya kamera akomeye ari gukora na ari no mu kazi mwana. Ni amahoro sha mwana wacu. Bwenge umeze ute? Umeze neza. Ni amahoro. Harya Bwenge? Muri segu mu wa gatanu.
turakomera ese bwenge ufite akazo kamatsi kurata ndi urabona ntago mbano hafi wabagarutse mu wakanga mu wamuna ndenge ya iki urangije igihe mu cya gatatu wabaye wakanga mu wakane mu wakane babaye wakabiri wakabiri sa amanota ngahe ubwenge nuko Kwigoma ukanara gacupa uyu munsi yakomeye ariko se igikorwa cy'urukundo burangiye we n'ibyo njya mbwira